ndagira ngo nkubwire ngo hari amazina twiswe n'abantu, hari amazina twiswe, aleluya, twagiye dusengana n'abantu batwita amazina, twagiye tugendana n'abantu batwita amazina, ariko nzanye ijambo rikubwira ngo bwira Uwiteka guhindurira izina, ku musozi utuye harihindure mama, Imana ishimwe, ku musozi utuye harihindure papa, hahari wiswe ingumbi igihe kirekire, ariko Imana iguhindurira izina. Yakobo aravuga ngo mpindurira izina, haleluya haleluya, aramubwira ngo ntukitwa Yakobo ukundi, wiswe Isiraheli, haleluya, kubera ko ngo wakiranyije Imana n'abantu, haleluya haleluya. Ni ukuri reka nkubwire, utinze mu kibazo, utinze ku musozi, utinze mu burwayi, utinze mu bukene, ariko ijambo riravuze ngo yakiranyije marayika. Nawe sinzi uko wasenze Imana ukagwiza imbaraga z'ijambo, icyama Imana ukagwiza imbaraga z'umutima, icyama Imana ukagwiza iby'Imana ishaka, kuruta kwigwizaho ibintu bidafite umumaro, kuruta gusengera amazu n'amamodoka, ahubwo ukabwira Uwiteka ngo mbese izina ryanjye ryanditse mu gitabo cy'ubugingo, mbese ntashye none naba nkiranutse, mbese ntashye none wambona mu bakiranutsi. Mana itugirire neza, abantu bararindagiye, abantu bigwijeho ibidafite umumaro, abantu bari kuzenguruka ngo turimo turahanura, ngo turimo turerekwa, ariko izina ryawe riri hehe mwene data? Turabashuhuje bene data mudukurikirana, mudahwema kutwumva, kudushyigikira mu butumwa bw'Imana. Mahoro y'Imana n'abane namwe, abari muri iki gihugu, abari hanze yacyo, abari mu Bubiligi, abari mu Bufaransa, abari muri Amerika, mu Bwongereza, ni muhabwe n'Imana. Imana ishimwe cyane. Ncuje bene data bose, ncuje Jackie uri Norvege, Imana ibane nawe rwose mubyeyi, turagukunda. Imana ihimbazwe muri iki kiganiro rwose. Ni ukuri ncuje bene data abo dukorana umurimo, abo twasenganye, abashumba badushumbye, Imana ikomeze ibahe umugisha. Hanyuma reka dusengane Imana. Ninjye wa mugore ugarutse mama Pasi, Imana iduhana umugisha. Uri data wa twese mwiza, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye kuri Imana isumba byose, tugushimiye kuri Imana idahinduka. Uko wari uri kera n'uyu munsi ni kuri, urindiho rwose. Ni ukuri turagushimiye kuturinda ku manywa na nijoro, nta gikuba cyacitse, haba muri twebwe, haba kuri bene data badukurikira. Turasenze kugira ngo Mwuka w'Imana abane nabo, kandi udushyiraho feva yawe, igitinyiro cyawe kibe muri twe, kandi ijambo ryawe ryamamare ku isi yose, kuko ijambo ryarambwiye ngo nimugende mubwiriza amahanga yose, abazemera muzababatize mu izina rya Yesu. Nyemerera amagambo tubwiza Uwiteka agira umumaro, agira ahadukura n'ahatugeza. Heto paya sinima, hedo baya sinima. Yesu enestaya, turasenze kugira ngo bigire umumaro ku bantu bose bari bukurikiranira ijambo, kandi ubwami bwawe nibuze buganze kuri twebwe, ni mu izina rya Yesu, amen amen. Imana ishimwe. Mpimbaje Imana kubwira ijambo, mpimbaje Imana ko yongeye kudutiza igihe cyo kuvugana namwe ku byerekeye iby'umwuka. Hanyuma maze iminsi mbwira abantu ngo ijambo ry'Imana ririmo riragenda rita agaciro, abantu bakimika ibyabo gusa, ariko ntibatekereze ku bw'ijambo. Kandi ijambo ni ryo rizatubatura, ijambo ni ryo rizatubona, ijambo ni ryo rigira aho ridukura rikajyana aho ridushyitsa. Ijambo riremesha ubuzima, ijambo rigukura mu burwayi, ijambo rikurobanura mu mpanuka, abandi bakagendaho ugasigara. Ijambo ni ubuhanuzi butavangiye. Ijambo, Imana ishimwe, ijambo rirakurinda, Imana ihimbazwe. Ijambo ririnda umuntu wavuganye n'Imana. Hanyuma nagira ngo mbabwire ngo bene data, ijambo ni igihoraho. Ntukarifate nk'uko ngo nararyumvise, ngo ibintu ngo twarabibwiwe, ngo ibi ngo twarabihanuriwe. Nizo koko mwarabibwiwe kandi mwarabihanuriye, ariko Bibiliya avuga ngo abibutse Uwiteka nimugahweme. Ni nk'uko ijambo rihora ririshya mu mitima yacu, rihora ririshya, aleluya, rihora ridukomeza, rigira aho ridukura naho ridukisa.
Imana iduhana umugisha bene data. Ndagira ngo mbabwire ngo mwebwe mudukurikiye, yego nukuri Imana ibaha umugisha. Mujye mwumva ijambo kandi ijambo ribakomeze, ijambo rigira aho ribaterura naho ribashira. Natwe kuba turiho none ni ijambo, hari icyo nyiri ijambo yavuganye natwe. Amen. Kadusoma n'amagambo meza y'Imana ari mu gitabo cy'Itangiriro ibice byaho 32. Turahera ku murongo waho, amen, wa 27. Aravuze ngo uwo mugabo aramubwira ati ndekura kuko umuseke utambitse. Aramusubiza ati sinkurekura utampaye umugisha. Imana ishimwe, haleluya, Imana ihimbazwe cyane. Yaramusubije ngo sinkurekura utampaye umugisha. Imana ishimwe. Hanyuma aramubaza ati witwa nde? Aramusubiza ati nitwa Yakobo. Aramubwira ati ntukitwa Yakobo ukundi, ahubwo uzitwa Isiraheli, kuko wakiranyije Imana n'abantu ukanesha. Imana itugirire neza kandi Imana ishimwe cyane. Hanyuma nagira ngo tuganire aya magambo y'Imana. Imana ishimwe. Nagira ngo tuganire kuri iri jambo. Ni amagambo make cyane, sina menshi. Jambo ratubwiye ngo uwo mugabo, Imana ihimbazwe, ngo aramubwira ati ngo ndekura kuko umuseke utambitse. Ni igihe Yakobo ngo yarageze mu gihe gikomeye, kinaniwe, kiruhije, ariko ngo arangije aramukiranya na marayika ijoro ryose. Umuseke utambitse aramubwira ngo ndekura kubera ko umuseke uratambitse. Yakobo aramubwira ngo sinkurekura utampaye umugisha. Yari afite izina ribi, Imana ishimwe. Yari afite izina Yakobo risobanura umuriganya. Yari afite izina ribi. Ndagira ngo nkubwire ngo hari amazina twiswe n'abantu, hari amazina twiswe, haleluya. Twagiye dusengana n'abantu batwita amazina, twagiye tugendana n'abantu batwita amazina, ariko nzanye ijambo rikubwira ngo bwira Uwiteka guhindurira izina. Ku musozi utuye harihindure mama, Imana ishimwe. Ku musozi utuye harihindure papa. Hahari wiswe ingumbi igihe kirekire, ariko Imana iguhindurira izina. Yakobo aravuga ngo mpindurira izina, haleluya, haleluya. Aramubwira ngo ntukitwa Yakobo ukundi, wiswe Isiraheli, haleluya, kubera ko ngo wakiranyije Imana n'abantu. Haleluya, haleluya. Nukuri reka nkubwire, utinze mu kibazo, utinze ku musozi, utinze mu burwayi, utinze mu bukene, ariko ijambo riravuze ngo yakiranyije marayika. Nawe sinzi uko wasenze Imana yawe, sinzi uko wayihamagaye, sinzi uko wayitakambiye, ariko Imana ishimwe igera mu kibazo wari uhagazemo, igera ku buzima bwawe ihindura amateka, igera aho wavutse yahindure. Mbaraga za karande zidufataho ijambo, ugasenga ukazenguruka, ukamera nk'Abisiraheli ngo bajyaga basenga ngo bakizengurukaho, aho bavuye mu gitondo bagasanga nimugoroba barahagarutse. Imana ishimwe. Ni ukuri sinzi, ntago nzi iminsi utinze kuri uwo musozi, ntago nitaye iminsi umaze mu kibazo, ntago nitaye iminsi utegereje urubyaro, ntago nitaye iminsi edobaya sinima, ntago nitaye igihe, haleluya, wazengurukiye umusozi, ariko ijambo riravuze ngo yaramukiranyije. Mbese Imana yawe urimo urayisenga ute muri iyi minsi? Imana itugirire neza kandi Imana ituganze. Urimo urayihamagara ngo iki? Ese ntago umeze nk'ab'iki gihe? Haleluya. Ese izina ryawe Imana ishimwe, Imana yaguhaye uracyarikomeje cyangwa haleluya ufite andi mazina? Imana itugirire neza. Ngo aramukiranya aravuga ngo sinkurekura utampaye umugisha. Imana ishimwe. Muri iri jambo ndagira ngo ubwire Imana ngo Mana, ndagira ngo nanjye umugisha, kubera ko narasenze, narazengurutse, natereye imisozi, namanutse ibibaya, sinabona umugisha, ariko nkeneye umugisha w'Imana, nkeneye amaboko y'Imana. Imana ishimwe cyane. Ngo aramubwira ngo wakiranyije Imana n'abantu. Imana iguhindurira izina mama, Imana iguhindurira izina papa. Witeka tugirire neza. Imana ishimwe.
ishimwe ngo arangije aramubwira ngo waciranyije Imana n'abantu kuko yari ashaka umugisha. Yaba adashaka umugisha ntabwo aba yararaye iryo joro, aba yariryamiye ndetse akiyorosa, ariko ngo yaciranyije Imana. Imana ishimwe. Mbese iyi Mana urimo urayihamagara ute? Haleluya. Mbese ntabwo ugifite amazina yo kwa Dagoni twagiye tuvukira mu bisekuru, haleluya, bitagira ishusho, byajyaga biterekera bigaterekera tureba turi abana batoya, amen. Hanyuma iri zina ukarisengana ukarisengeraho ukavuga ngo Imana yavuganye nanjye ngo ariko yarambeshye. Banza usenye ibi bisekuru, hanyuma Imana ihindura izina ryawe. Imana ishimwe, haleluya. Ngo hanyuma arangije abwira marayika ngo ntabwo nkurekura utampaye umugisha. Imana ishimwe. Turasenga ahubwo tugasiga ibisubizo inyuma, tukajya kwirwanirira, tukajya kwicira inzira, kandi igisubizo cyawe kiri aho ugisize. Imana itugirire neza kandi tuganze. Ngo arangije akiranya topaya sinima, akiranya Uwiteka. Arangije aravuga ngo amuhinduriye izina. Imana iguhindurira izina mu bihe uhagazemo papa. Imana iguhindurira izina mu kazi kawe. Imana iguhindurira izina wa mubyeyi we. Imana iguhindurira izina wa mukobwa we wasengeye urubyaro igihe kirekire ruranga, ariko Imana ivuganye nawe ngo iguhindurire izina. Icyama Imana ukumvira ijambo rikagira ahantu rigukura naho rigushyira, rikagira aho rigutereka. Icyama Imana Mwuka Wera akagusanga ukamenya iryo zina ugendana uko rimeze. Imana ishimwe, haleluya, haleluya. Yarabizi neza ko nibahura azamuha umugisha. Yarabizi neza ko yari umuriganya. Yarabizi neza ko yajyaga yiba, yajyaga yambura, yajyaga agira ute, iryo zina akarigendana. Ariko ngo umunsi bahuraga iryo joro ntago yigeze amusigira izina yari afite, yasize arihinduye. Imana iguhindurire muri ibi bihe. Imana igira ahantu ikuvana, igira aho igutereka. Imana igira ibintu inaniza. Imana ishimwe. Urubyaro rukakunanira ugasenga ukazenguruka, ariko ndagira ngo nkubwire ngo bwira Imana ikibazo cyari kikumazeho iminsi. Hetotaya sinima. Imana ishimwe. Arangije ngo amuhindurire izina, aramubwira ngo ntuzongera kwitwa Yakobo ukundi, ahubwo nkwise Isiraheli. Amen, amen. Hanyuma ndagira ngo mwene data, turi muri iri jambo, turimo tuganirira ijambo, hari ibintu byagutsikamiye, hari imisozi baguhekesheje, hari imitwaro yakugendagaho. Imana ishimwe. Ndagira ngo nkubwire ngo bwira Imana ngo ntura uyu musozi. Imana itugirire neza kandi Imana ituganze. Bwira Imana ngo hari ibintu mazemo iminsi, haleluya, nzenguruka nkabona ntibikunda, nasenga nkabona ntibihinduka. Imana itugirire neza. Urushako rwaranze, ariko bwira Imana ngo mpindurire izina. Imana nirihindura ntabwo ibisiga uko ibisanze, iri muri misozi itabimenye. Jambo ryarambwiye ngo nkunda bankunda banshakana umwete, abo nibo basambona. Imana ishimwe. Abamushakana umwete, abo nibo bazahabwa umugisha n'Imana. Abamushaka bakiranutse, abo nibo bazahabwa umugisha n'Imana. Abamushaka batinya icyaha, hedobaya siri, abo nibo bazahabwa umugisha n'Imana. Nukuri nukuri. Imana iguhindurira izina, haleluya. Murokore we, Imana iguhindurira izina. Icyama Imana ikaguhindurira izina. Kubera ko abantu batinze mu bidafite umumaro, batinze mu tubari, batinze mu busambanyi, batinze mu bushura, batinze mu bwambuzi. Imana ishimwe. Barasenga uyu munsi, nimugoroba bakajya gusambana, barakizwa mu gitondo, nimugoroba bakajya kwiba, barakizwa mu gitondo, ejo bagahindukira. Imana itugirire neza. Nagira ngo nkubwire ngo Imana iguhindurira izina. Nirihindura uzabasha gutinya icyaha, nirihindura uzabasha guhunga, nirihindura, haleluya. Ntabwo Imana izemera ko izina ryayo ritukwa kubera ko izina yarihinduye. Imana ishimwe.
hetotistaragide. Uyu munsi ubwira Imana ngo Mana mfata unkomeze ntundekure. Imana ikagufata ikagukomeza. Bwaca mu gitondo, haleluya, ukavuga ngo yaratinze, yaracererewe, reka ninyurira aha, haleluya. Ariko mwene data, ijambo ryarambwiye ngo haleluya, utegereze isezerano naho yatinda ariko rizasohora. Imana yavuze ntikitinda, Imana yavuze ntikiyoba. Mugambi w'Imana ni muremure, ni ukuri. Yakobo yadahura nawe ngo amuhindurire izina, Imana ishimwe, ntabwo byari gushoboka. Yari gukomeza azerera, gukomeza birinzereresi, gutegereza urubyaro ntiruze. Ariko bahuye, abwira Uwiteka ngo mpindurire izina. Imana iguhindurire izina, igufata ugukomeze muri uru rugamba, muri izi ntambara. Abarokore bari gusenga, bagasenga ayatariho, bagasenga ariho, bakirwanaho, haleluya. aho bakoreraga ibyaha bazamenya ko byahindutse. Imana ishimwe. Wacaherutse kuririmba avuga ngo sinkiri icyo abantu bazi ko ndicyo, ahubwo ndicyo Imana ishaka ko mbacyo. Ubicyo Imana ishaka kuba cyo, ubicyo abantu bashaka kuba cyo. Haleluya, haleluya. Kubera ko iyo ubaye icyo Imana ishaka kuba cyo, ubasha guhunga, ubasha gutinya, utinya icyaha. Ariko iyo ubaye icyo abantu bashaka, ntabwo ubasha gutinya. Igihe cyose uratinyuka, igihe cyose, haleluya. Urugamba iyo ruhari uratinyuka, intambara iyo zahagurutse uratinyuka. Ariko iyo uri kumwe n'Uwiteka, Imana itugirire neza, ubasha guhunga, ugatinya rwose. Imana ishimwe. Amajwi yakubwira ngo jya mu bapfumu, ariko ukayabwira ngo nzi yuko Imana ishobora byose. Niko Yobu yavuze. Hedo baya sinima. Yobu yararembejwe n'umubiri, yarahuye n'intambara nyinshi, ariko haleluya, arangije aravuga ngo Uwiteka we, nzi yuko ushobora byose. Ageze kuri 42 aravuga ngo nta kibasha kurogoya umugambi wawe. Imana ishimwe. Uwiteka niwe ushoboye iby'abagabo bananiwe, Uwiteka niwe ushoboye iby'ababyeyi batubyaye bananiwe, Uwiteka niwe ushoboye, haleluya, niwe ushoboye iby'imiryango itakora, niwe ushoboye ibyo wanka atagukorera, niwe ushoboye, Imana ishimwe, iby'umuturanyi atakora, Uwiteka niwe ushoboye byose. Haleluya. Ndagira ngo nkubwire ngo ubanze usuzume urebe izina ryawe, mbese ryanditse mu gitabo cy'ubugingo, cyangwa ngendera mu kigare ngo bahanuye, hagendera mu kigare ngo navuganye n'Imana. Imana ishimwe. Ugahora wizenguruka ngo umuhanuzi yaravuze. Haleluya, haleluya. Nukuri ndagira ngo nkubwire ngo mwene data, wongera urebe mbese izina ryawe rirahagana he? Uracitwa izina Imana yaguhaye cyangwa wahinduriwe izina? Hedo baya sinima edotaya. Abarokore we, abahanuzi we, abavuga butumwa, abashumba, mbese iri zina hetotistaragide riracyari uko Uwiteka yari guhaye. Imana ituganze kandi Imana itugirire neza. Imana ishimwe. Ngo baraciranye ijoro ryose, hanyuma aratangwa asiga amuhinduriye izina. Icyama Imana ukumva ijambo, icyama Imana ukagwiza imbaraga z'ijambo, icyama Imana ukagwiza imbaraga z'umutima, icyama Imana ukagwiza iby'Imana ishaka, kuruta kwigwizaho ibintu bidafite umumaro, kuruta gusengera amazu n'amamodoka, ahubwo ukabwira Uwiteka ngo mbese izina ryanjye ryanditse mu gitabo cy'ubugingo, mbese ntashye none naba nkiranutse, mbese ntashye none wambona mu bakiranutsi. Imana itugirire neza. Abantu bararindagiye, abantu bigwijeho ibidafite umumaro, abantu bari kuzenguruka ngo turimo turahanura, ngo turimo turerekwa, ariko izina ryawe riri hehe mwene data? Imana ishimwe. Yakobo aravuga ngo mpindurire izina.
Imana iguhindurira izina, Imana iguhindurira izina. Nihindura izina umugisha yakubwiye izawuguha. Imana ishimwe. Nihindura izina urubyaro yagusezeranyije izarusohoza. Nihindura izina akazi yakubwiye izagatanga. Nihindura izina Imana ishimwe urugamba izarurwana. Nta muntu ujya wirwanirira uretse Uwiteka wenyine, kuko Yobu yaravuze ngo naho igiti cyatemwa Enesaya cyakongera kigashibuka, cyakongera kikamera, imizi ipfa kubishorera mu mazi, iyi mizi ipfa kuba naho mu mapfa, naho izuba ry'amapfa ryatera, iyi mizi ikomeza gushora kandi kigashibuka. Imana ishimwe kubera ko naho igiti cyatemwa arata. Imana itugirire neza ngo cyakongera kigashibuka. Imana imbabarire ikumereza uruyuzi kubera ko inzuzi z'abantu benshi zarumye. Yongera ikumereza uruyuzi mama, yongera ikumereza uruyuzi papa, yongera imeze uruyuzi rw'ijambo muri wowe, yongera imeze uruyuzi rwo gukurikira Uwiteka koko ndetse ukiranuka utinya icyaha, yongera imeze uruzi rukomeye muri wowe. Hetotistaragide fo Enesaya. Imana ihimbazwe, Imana ishimwe, kandi Imana yongera imeze uruyuzi pe. Nimeze uruyuzi mu muryango wavutsemo bazamenya ko rwameze. Nimeze uruyuzi aho utuye bazamenya ko rwameze. Nimeze uruyuzi mu bana wabyaye bazamenya ko rwameze. Imana ishimwe. Nimeze uruyuzi Enesaya iyo ndwara ufite bazamenya ko uruyuzi rwameze. Imana izagukura kuri icyo gisasiro. Nimeze uruyuzi rata, imbaraga z'Imana ziraba ku buzima bwawe. Nimeze uruyuzi Uwiteka arakugaburira. Nimeze uruyuzi Uwiteka arakwambika. Imana ikumereza uruyuzi kubera ko inzuzi z'abantu zarumye, bari kugenda zarumye. Edobaya sinima edotaya, bari kugenda ariko ntazo bagifite. Haleluya. Turasenga ariko zarumye, turahanura ariko zitagihari. Imana ituganze yongera imeze inzuzi. Dukeneye ko inzuzi zimera. Imana ishimwe. Ndagira ngo wowe udukurikiye ubwire Uwiteka ngo mereza uruyuzi. Amen, amen. Ubwire Uwiteka ngo Mana numereza uruyuzi ikigeragezo nari mpagazemo kirarangira. Numereza uruyuzi intambara nari ntinzemo zirarangira. Numereza uruyuzi, haleluya, nzakuvuga abantu bakumve. Numereza uruyuzi, haleluya, nzambara ubusa ngukorere. Numereza uruyuzi, Imana ishimwe, ntabwo nzasohorwa mu nzu. Numereza uruyuzi rata, haleluya. Imbaraga z'Imana zongere zibane natwe. Nagira ngo nkubwire ngo wowe udukurikiye, wowe uduteze amatwi, wowe utwumva, wongera ubwira Uwiteka ngo wongere ugaruke, kuko ijambo ryarambwiye ngo abazi Imana yabo abo bazakomera, kandi nibamara gukomera bazakora iby'ubutwari. Imana igukoresha ibyo abantu bananiwe muri iyi minsi, kubera ko abantu bacitse intege, abandi babivuyemo, abandi barabirekuye, ariko Data wa twese wo mu ijuru aganze kandi ategeke. Haleluya. Imana ikumera umugisha, Imana ikumera umugisha mama, Imana ikumera umugisha. Yakobo niko yasenze ngo amaze gukirana na marayika ijoro ryose umuseke utambitse, avuga ngo sinkure kurutampaye umugisha. Imana ikumera umugisha. Uri Data wa twese mwiza, turagushimiye kubw'ijambo ryawe. Ijambo ryawe ntirijya rirangira, ijambo ryawe ntirihinduka, igihe cyose rihora ririsha mu matwi yacu, kandi ni inkota ihiga ikabanguranya, ni inkota igihiga ikavumbura. Nyemerera buri muntu wese wumvira ijambo umumereze uruyuzi Imana. Nyemerera umuntu wese ukeneye kumuhindurira izina urihindure mu izina rya Yesu, kubera ko twatinze mu kabari tunanirwa gutinda mu byawe, twatinze mu byaha tunanirwa gutinda mu byawe, ariko buri muntu wese wumvira ijambo unyemerere umuhe guhinduka no guhindukira mu izina rya Yesu. Mu bihe bya nyuma umuhe kugira imbaraga no kugwiziza umutima mu izina rya Yesu zo gutinya icyaha ndetse no kugihunga. Urakoze Data mu izina ryawe ryera. Amen, amen.